Abasatsi. Agira ngo Umukobwa yambaye mwiza. akantu. Ngo aba afite amabunaga afite. Yambaye akantu kageze hasi. Yatanditse. Yambaye akamena. Hanyuma se abambaye utuntu dufashe impande zose? Mana, umva nyine mwana, kandi seriye mana, ibintu turimo ngenda n'ubu byanshanganyikishije, ntabwo nzi ngo bimeze ute. Ntabwo uzi ngo birava he, birajya he? Ntabwo ni uko. Mu Rwanda utaraba Kigali, ntabwo uzi umurwa w'u Rwanda uwo ari wo. Reka reka. Mwana nyagasani, nose utuye uba mu Rwanda? Mu Rwanda nyine. Ruca, ntabwo wazi wose. Waragoswe. Ndagoswe, sinagoswe te. Waragoswe. Mugabo, umurwa w'u Harya Rwanda mvuze ko ngo ataha he, ngo ni mu mu Rushwiri. Ni hehe? Batuye mu Bushwiri. Nawe Ngo mu reba, Bushwiri. ni ukugenda ukajya guca mu izindiro, ugatambika uriya muhanda ujya Amasezi, wagera kwa Munyemana ukazamuka ngo mu misozi yoyo Mu Kiriza. ruguru, Ese yewe wacyura- urarenga mu Kiriza, yewe ku Ukajyana mabutike igare gawe. se? Kandi utuye i Kigali. Ye, ndi i Kigali nyine, mwese wari uzi ko ndi. Iyo uri mu rugo. Iyo uhamagaye abantu b'iwanyu, babwira ko wagiye i Kigali. Bahita ngo iki? Mu Rushwiri. Ese i Kigali hari ahantu hitwa mu Rushwiri habaho? Ni agace. Ndetse ubwo igare rigerayo? Kitagerayo se. Ni hano ariko. Ubu ngubu ku igare. Igare ni Ntari hasi ya sensi. Uvuye hese? Uvuye hano ku Ararararara. Kimironko. Ararenga mani, uvuye hano Kimirongo kugera mu Izindiro 300, kugera kwa Munyemana 600, ubwo ni ku gare, kugera ni amafaranga 900. Ni mu ntara ndagasa. Ese ubu waje ryari i Kigali? Nje navuye mu rugo saa 2. Waje n'amaguru? Ngera i Kigali, ngera mu mugi saa 3. Agaswingingi. Kandi utuye i Kigali, ugiye i Kigali. Umugwa ni munini mani, ni ukuri mwana, tuve mu bintu by'imbwa mani, tujye mu bintu serious. Ese ibintu by'imbwa ni ibiki? Tujye mu bintu serious mani, madamu. Imbwa bisa bite? Na motari yaje ahubwo bati. Dukomeze mani n'ibifite induru. Ntabwo umuzi? Reka reka, keka nimba ari byo bintu yaba yarishyize, ariko ndawe nzi. Ntawe uzi? Reka komeza turore, ntago muzi yewe. Wowe si yitwa nde? Katubaze mbwa. Oya, mugana si yaravuga iki aswingiye. Nawe ntawe uzi? Mwita Pamela. Pamela. Keza Pamela, umugore wa Debe. Mugore, uretse gato, uyemo se? Dore afite za nyasho yavugaga. Uyu niwe mugore wa Deben? Eh. Mwenyewe babana none niwe Pamela. Kamubonye ukabonye. Ntacyo mvuze Abonye ariko. za big size. Akantu kari kamucitse akagaruriye hafi. Akagaruriye hafi. Ngo reka ndebe. Inkonda zari zitakaye. Happy man. Ayayayaya. Bonye piriya. Bakurebere undi. Yigize inana rero, ngaho ari iyi foto damba ndamaciye. Aba yigize inana. Ayaya. Mana, izo video zawe uri kuzifata. Ikiri kurirusha yewe, si uwo mukobwa ushaka si kumenya kiri kurirusha ni Butera Knowless. Ntabwo umukobwa yaba atamuzi. Impamvu bamumenye Ibyamamare ntayo uyu mukobwa ni uwa kera. Oya. Knowless ni uwa kera. Namzetiwizane nza Burudoge nawe ari indirimbo, namenya yuko ari Burudoge gusa maso ku maso, sinjya nkurikirana indirimbo ze kubera uko ziba zanditse. Cyangwa se ushyiremo n'abandi b'ibyamamare uzi bandi. Bagize. Turebe ibyarebye. Tuba twishyura. Ibintu turimo sindi ngo bimeze.